Imana y'isi n'ijuru reka mbabwire abantu bagira ibigeragezo ni ukuri abantu bagira ibigeragezo papa cyusa buragira aro nk'umutagatifu koko Mana papa cyusa ntanya babana nk'ubu kandi mama Diane nta kirazagaruka ngo yamubaye hafi ubundi abantu bakora imwe mutuma abana tububahuka uri gutuma nkubahuka bitera ibiri gukora uri kumurohe rugero reka nkwihorera icyo nzi cyo ngaho w'intwari nta musohore mu hari yatureye nibyo nyine kandi ndabivuze mu cyecuru kunyura hano none se ariko ko muri kwirengagiza ikibazo kimwe noneho ntekereza nimba aricyo cyatumye asa niki yabuze umwana n'uwa mwana atwara mu buzima wa mwana Diane yarabuze cyabyiyorere beti byiyorere none se cyaba aricyo kibazo uriya mwana nawe mama wakaba nawe yarasaze action Sheri nibyo ndi kukubwira sibyo jewe ndambiwe gukubitwa n'amagini mbega hari ahantu bingeze Sheri uyu mwana w'abandi mwiriwe neza rwasusuza n'abantu b'abandi mukaza mu mutima baragusubiza n'umusubiza icyo ndi kukubwira rero dore n'iki sibyo uyu mwana w'abandi ahantu waje wirukangura mwibye sibyo ikintu kiriho ndagusabye ndagutakambiye singiye kongera gukubitwa n'abazimu urabyibuka batugarika ku muhanda kubera iki buri gihe iyo ubona ibintu bikomeye unyigarukana umva umwana abandi ngo naje mwirukankana mwibye hari twabigiyemo inama ugiye kongera unyikarage hose kandi noneho bingeze ahantu maze mubwire none se ubundi hako ubundi kubera iki mugira ubwoba umwana naramuruhiye urumva wamugiriye ku gisese waramubyaye wamugiriye ku umva umunyarwanda yaciye umugana avuga ngo abantu bazajya mw'ijuru bose mu rusengero hari umwami kabaka alo Stefano musuzi alo umwami dore umusuzi dore umugabo yapu areso mwese ndabafasha izi ni imfashanyo z'impunzi uri impunzi nawe uburere buruta ubuvuke ariko kansi urumva subiza ibihe inyuma kujya kunekaho imitwe uranwikiye nagenda nkajya gutwika ibintu aho kansi ntukambire ngo subize aho kubera icyo abantu twibagirwa kahise okay reka basi ngire ikintu mubwira sibyo sindi kukubwira ngo usubize umwana w'abandi wamukuye n'ubyumve nazongera kunigwa n'abazimu cyangwa kubitwa uyu mwana jewe naramuruhiye naramureza ari muto kugeza ubwo ageza aha ntabwo nareko uyu mwana wigeze umugira ku gisubunzi je murekura ubwo nabacitse intege nyine niko kugira bavuga ngo kansi ubundi reka mubwire ubundi kamere yawe n'inyabaye ubundi ubugira ngo bigenze icyo mubaza kamere yawe n'inyabaye kansi ubu nta muntu n'umwe n'umwe ugomba kubwiza uri kukabyumva kuri nkabyo ubwo se kuri kuruta ariko jure ibintu twaciyemo none se nyine noneho tugeze aho dukubitwa n'abazimu ku muhanda urumva ari byo bigushimishije kandi ngubwize natwe n'abazimu nazongera kunigwa kuriya naye nzaza ngufata ishingo ndakubwiza uko uzagira ute none se reka nkubaze kuba wafata umwana w'abandi ukamusubiza aho wamukuye ubundi urumva ari wo mwanzuro wafashe mfite amaboko yanjye ni wo mwanzuro wumva wafashe nyine musubize erega reka nkubwire ibi bintu byose biri hano ku isi biragenda ari ibisubizo ndahamagara mama wawe ngaragukeneye wambese inkwavu mwe muri inkwavu ni imishwi y'inkoko izi nkoko turazirya mu kiraro ni hano
mu kiraro ni hano mu kiraro reka mubwire be murabana neza kuba mwaramufungiye aho twebwe madame yaraducitse aragenda amagi twajya amagi n'umunsi ndanamukarabya nyakuri akira wowe wihebye imbesiri nawe wigishwe n'abandi bose azamura kuri cya gikombe byakwanga byakira agomba ibisubizo nakira gufata umusenge uzamusenge kandi agomba gukira njyewe mfite amaboko yanjye mfite umutwe wanjye n'ibindi ntabikorera nibwo ukibyibuka ariko se ujya kuntangiza urugendo ujya utambwiye ko ufite amaboko ngushakisha ubundi icyo nicyo kibazo byose niwe wabinyinjijemo narabikubwiye tujya inama urabyemera ubundi ko mba numva wigize igishega biwanjye akansi igihe wahereye aho nzakugire gute byibura ntushobora kumva n'ikintu ndi bukubwira njyewe mba numva ntarekura uno mwana kuko rwose naramuvunikiye jewe murekura yewe be umva nije nawe ahubwo waramwonyeje se wamugire ku gisese sabote gutyo gusa sinamwonkeje ndi buryo ni narakubonye hari n'igihe ushaka kuzangarikira mu muhanda ariko reka nkubwire gusa wowe ujye wihangana kunkomeretsa kugukomeza ariko ubwo ari njye nawe ninde wakomeretse undi wundi twese ntawe uzundi umva sheri buriya reka nkubwize ukuri ubwiwe n'iki se ko atari wowe ufite ikibazo cyangwa kanseri nyine gusa tuvuge ko amahanga wagiyemo ntabo wabonanye nabo ubundi ibyo ni ibiki Ashiriye mishwi. Mereza uyu mugari cara Shino gashi no mishwi. Ino mishwi giye mu kiraro ni hano. Kwinjiza kugira ngo uzakira mu izina Imana nagushonje mumveho Sebeti wa mugo gira icyizere ko no mu mama azakira kandi abazamubona zana wowe zana osigaride utangiye kwica abantu usanzwe kwicana hari umwana wigeze wumva bahamagara ngo nabyaye hanze baze nawe nyine ntubyara ubwo si igisubizo singicyo okay aho ngaho niho ugeze ngeze nge nta kintu wandenganya aho ngira ngo umwana sinamwonye urashaka ko ejo mu gitondo mbyara hanze se ubibone ko mbyara none yani nta ushatse kuvuga ko ari amazi yani yarasaze ariko kanseri yani wawe umwana w'abandi ukamusubiza ariko tukubeye icyo twitana ba mwana ubundi ariko ni wowe ubizanye kanseri ni wowe ubizanye pe sibyo ni wowe ubizanye ukambwira ngo kahise ibyo nagucishijemo wajya reka kubigarura basi tukavuga ibyo tugezeho tukihanganira nako ntawe uhubuka twese tuba twabiganiriye ngewe ikintu nkubwira mperutse kugarikwa hano mu muhanda kwanza nasanze nzi ko ese ni wowe wenyine nanjye byambayeho kanseri ubwo ngewe nakubwiye ikiri ku mutima wanjye ubwo ikizambaho bene umva do humura nta kizaba genda ujye mu byo ugiyemo nanjye ngende njye mu rugo umwana w'abandi
ntabwo namurekura bene. Sheri reka two kwitana ba mwana ibyo turaza kubisubiramo ariko ikintu mubwiye birakomeye kuri uno mwana kumureka. Ataha agenda n'undi nuko wabaye. Sawa nyine. Umva tugende. Nagamba kugira ngo nta umwe yabona n'abantu barasara cyane. Bakunzi ba filime nyarwanda twabazaniye filime nshyashya isotse uyu mwaka umukazana w'umugome. Utekereza arikoza n'ikirenge mu cyakora Berite naza akatubaza tumubwire ko nyina ari we wijyanye. Nyuma yaho riri yagaburiye nyirabukwe ibiryo birimo amabuye ubu none yafashe umwanzuro kumwirukana mu rugo Berite atabizi. Dusanzwe tuzi ko Berite yashakanye na Riri kubera umutungo amukurikiye avuga ko akomora kuri se. Mu by'ukuri se wa Riri ni umukire ukomeye kandi n'indahangarwa. Maze Berite kubera ko kundana na Riri aza kurikiye iyo mitungo. Ese mama Berite nyuma yo kumva ko nyina yavuye mu rugo atabizi aho Riri biri mu rw'amahoro Berite yakubiswe iyo nkuru maze araza kubita Riri karahava. Riri nakunze nabo nakunze umuryango wawe kize ngo ikiriri nakunze nabo nakunze umuryango. What? Nyuma yaho Berite akubise Riri ubu noneho Riri yarwaye inkoni yamukubise maze Riri nayo ntiyabyihanganira ahamagara ise. Basuri ubikibuno nta nubwo nakwica kubera inkoni ze. Kubera ko dusanzwe tuzi ko Berite atinya sebukwe ubu noneho Berite yumvisha iyo nkuru ko sebukwe aje mu rugo maze Berite ajya gusaba Riri imbabazi ngo bitazongera. Izi ni manzi navukanye. Nese umeze gute? Ndakubaza byagenze nyine hano. Berite yes umwana wanjye yabaye. Kurikirana filime iri guca kuri channel yitwa Akazi Wacu TV. Ntabwo iragera kure kuko ubu tuvugana episode ya 3 yahageze. Mana yanjye ko ibi ni ibintu nkoreye. Ndabizi ko uyu munsi utigeze woga.